urakoze cyane data udukunda uri mu ijuru, ubw'uburinzi bwawe bwabanye n'abana bawe mu bihe dusize inyuma imibereho yacu, waraturinze ushimye ko tugeza muri aka kanya turi bazima, izina ryawe ryera nirihabwe icyubahiro. Amen. Tugushimiye amahirwe uduhaye yo kwibutsa ibyawe, tugusabye umwuka wera wandikishije ijambo ryawe kugira ngo yongere agendere umutima wa buri wese wumva ijambo ryawe, maze awutegurire kuryakira, maze niriduhindura rikadukuza rikatugeza ku rugero utwifuriza. Ubugiye kugaruka bidatinze uzasanga iryara twiteguje, uducire mu bwami bwawe, dushima urukundo rwawe. Amen. Bana natwe muri iyi gahunda yo kwiga ijambo ryawe kugeza aho turi busoreze, maze Satani utuma tugucumuraho umudutsindire, nuko ibituma tuzakubona ugarutse tukaraga ubwami bwawe, aribyo ukomeza kuduhana n'abakwizera bose, bisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Dushimye Imana cyane iyo yabanye natwe ikaturinda mu bihe dusigaje inyuma, ikaba ishimye ko tugeza umwanya nk'uyu nguyu turi guhumeka umwuka w'abazima, tukaba nta gikuba cyacitse, tukaba tubonye amahirwe yo kwiga ijambo ry'Imana. Reka tuyishime mu izina ryayo ryera rihabwe icyubahiro. Amen. Rero tugiye kwiga ijambo rifite insanganyamatsiko itubwira ngo abasigaye n'umurimo wabo. Ijambo tugiye kuganira riratubwira ngo abasigaye n'umurimo wabo. Iyo dusomye muri Bibiliya yera dusanga ijambo abasigaye ryarakoreshejwe kenshi, ariko turibanda abasigaye bavugwa mu Byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 17, turi buze gusoma duhereye ku murongo wa 13, ariko iyo dusoma mu Itangiriro igice cya 7 umurongo wa 7 tuhasanga amateka y'umukurambere Nowa waje kurokoka umwuzure. Iho bwa mbere ijambo abasigaye ryakoreshejwe. Itangiriro igice cya 7 umurongo wa 7 haranditse ngo 7 ndahera ku murongo wa 6. Ubwo umwuzure w'amazi wabaga ku isi, Nowa yari amaze imyaka 600 avutse. Nowa yinjira muri iyo nkuge n'abana be n'umugore we n'abakazana be ngo baticwa n'amazi y'umwuzure. Umurongo wa 17, umwuzure umara iminsi 40, amazi aragwira aterura ya nkuge ishyirwa hejuru y'isi. 21, ibifite umubiri byose byigenza ku isi birapfa, uhereye ku nyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa n'ibikururuka hasi byose n'abantu bose. Ibifite umwuka w'ubugingo mu mazuru byose biri ku butaka byose birapfa. Ibifite ubugingo byose biri ku butaka birarimbuka, uhereye ku bantu n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere bitsembwa mu isi. Nowa wenyine arokokana n'ibyo yari kumwe nabyo muri ya nkuge. Amazi amara iminsi 150 agikwiriye cyane mu isi. Aha ijambo ry'Imana ritweretse umuntu wa mbere waje gusigara igihe ibyari ku isi byose byari bimaze kurimbuka. Nowa n'abahungu be 3 n'abakazana be 3 ndetse n'umufasha we basigara ari abantu 8 barokotse. Ijambo ryitwa abasigaye riraboneka bwa mbere. Rero iyo dusomye nanone igitabo cy'Abami ba mbere igice cya 19 tuhasanga umukurambere nanone umuhanuzi Eliya, nawe waje kubwira Uwiteka amubwira ko Ahabu n'umugore we umupaganikazi Yezebeli bishe abahanuzi bakabamara ari we wenyine usigaye. Iri jambo rero abasigaye murumva ko rimaze igihe kirekire, rifite amateka maremare ku bana b'Imana, byavugwaga ku bana b'Imana aho abantu babaga bapfuye bazize kugomera Imana, ariko umuntu w'Imana agasigara ahagararaye, cyangwa se abantu b'Imana bagasigara bahagaze neza bayikorera. Rirakoreshwa uhereye mu Itangiriro nk'uko tubibonye. Reka twihutire noneho mu Byahishuwe igice cya 12 turahera ku murongo wa 13 tuza kugera hepfo.
haranditse hati nuko cya kiyoka kibonye kijugunywe mu isi gihiga wa mugore wabyaye umuhungu. Umugore ahabwa amababa abiri y'ikizu kinini kugira ngo aguruke ahungire mu butayu ahantu he, aho agaburirirwa igihe n'ibihe n'igice cy'igihe arindwa icyo kiyoka. 15. Icyo kiyoka gicira amazi ameze nk'uruzi inyuma y'uwo mugore kugira ngo amutembane, ariko isi iramutabara, yasamya akanwa kayo imira uruzi cya kiyoka cyaciriye. 17 ariwo murongo twari tugamije. Ikiyoka kirakarira wa mugore, kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Ikiyoka kirakarira wa mugore ngo kirwanye abasigaye bo mu rubyaro rwe bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Aba bantu bari kuvugwa ahangaha ni mu buryo bw'ubuhanuzi. Uyu mugore uri kuvugwa ahangaha ntabwo tugiye kumutindaho, ahubwo ijambo tugiye kuganira nk'uko nabivuze mu mutwe w'amagambo ni abasigaye. Abasigaye ni bande? Abasigaye umurimo wabo ni uwuhe? Rero mu ncamake abasigaye bari kuvugwa ahangaha ni abadivantisite b'umunsi wa karindwi, ariko turaza kubareba uburyo bagiye kuboneka duhereye igihe Yesu yari avuye mu isi asubiye mu ijuru, yasize abigishwa be k'itorero rye rishya. Noneho abonekera Yohana ku kirwa cy'Ipatimosi, yaje kumuhishurira ko itorero rye rizagira ibihe 7 uhereye kuri Efeso ukagera i Simuruna. Rero ntabwo turiye mu mateka maremare, ahubwo ibihe 7 by'itorero byari bigizwe na Efeso, byari bigizwe igice cya kabiri cy'itorero cyari Simuruna, igihe cya gatatu cyari Perugamo, igihe cya kane cyari Tuwatira, igihe cya gatanu cyari Sarudi igakurikirwa na Filadelfiya, ikaza gusozwa na Laodikiya. Kuko atari wo mwanya tugiye kujyamo, turibanda kuri Laodikiya kugira ngo tuze gusobanukirwa neza abasigaye. Iyo dusomye igitabo cy'intambara ikomeye, igitabo cy'intambara ikomeye kitubwira amateka y'umukurambere William Mirere. Uyu ni umugabo wahishuriwe ibitarigeze bihishurirwa abandi bantu, nk'uko tugiye kubisoma mu gitabo cy'intambara ikomeye ku ipaji ya 258 isubi ya 2 haranditse hati nta butumwa nk'ubwo bwigeze bubwirizwa mu myaka ya mbere y'icyo gihe. Nk'uko twabibonye ntabwo Pawulo yabubwirije, yerekeje abavandimwe be ku kugaruka kwa Kirisito mu gihe kiri imbere. Abagorozi nabo ntibigeze babubwiriza. Martin Luther yashyiraga urubanza mu myaka 300 nyuma y'igihe yari ariho, ariko guhera mu mwaka w'798 ikimenyetso cyafatanye igitabo cya Daniyeli cyakuweho. Kumenya ibyerekeye ubuhanuzi byariyongereye, kandi abantu benshi babwirije ubutumwa bw'akataraboneka buvuga iby'urubanza rwegereje. Nk'uko byagenze ku ivugurura rikomeye ryabayeho mu kinyejana cya 16, ubutumwa bwamamaza kugaruka kwa Kirisito bwabwirijwe icyarimwe mu bihugu bitandukanye byemeraga ubukirisito. Tumaze gusanga hariya hejuru ko abahanuzi babayeho mbere ya William Mirere bari bazwi nka ba Martin Luther, yewe na ba Pawulo batigeje babwiriza ibyo kugaruka kwa Yesu cyangwa se iby'igihe cy'urubanza kugeza mu cya 798, aho ikiganza cyari gitwikiriye ubuhanuzi bwa Daniyeli cyakuweho, maze bisobanukirwa umuntu w'Imana umukurambere William Mirere, maze asobanukirwa ubuhanuzi by'umwihariko ubuvugwa ku minsi 2300 dusanga muri Daniyeli igice cya 14 igice cya 8 umurongo wa 14. Hepfo haragira hati mu mwaka w'821 nyuma y'imyaka 3 Mirere amaze kugera ku busobanuro bwe bw'ubuhanuzi bwerekezaga ku gihe cy'urubanza, witwa Dogiteri Joseph Wolfe wari umubwiriza butumwa ku isi yose, yatangiye kwamamazwa ibyo kugaruka k'umukiza kwegereje.
bene data namwe bashiki banjye muri kumva aya magambo mukurikiranye iki cyigisho gifite umutwe utubwira ngo abasigaye n'umurimo wabo. Ntabwo ushobora kuvuga ku badivantiste umunsi wa karindwi, ntabwo ushobora kuvuga ku basigaye wirengagije uyu muntu washoboye gusobanukirwa n'ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14 butubwira iherezo ry'iminsi 2300 uretse kuvuga William Mirere. Uyu muntu w'Imana rero ahishuriwe n'ijuru yaje kwereka ko hari ubuturo buzezwa, maze abwira abantu kwihana ibyaha, abwira abantu ko urubanza rugiye kuba, abwira abantu ko ubuturo bwera buzezwa ari Yesu wagomba kugaruka maze akezeshesha isi umuriro. Noneho ko abantu bari bakwiriye kwihana muri icyo gihe maze bakareka ibyaha byabo bakagarukira Imana, maze Yesu yagaruka agasanga biteguye bagacyurwa mu bwami bwe. Abantu rero barumviye ubwo butumwa maze barabukurikiza, maze bareka imirimo, abari abahinzi barabireka, ari abacuruzi barabireka, bakurikiza ubutumwa n'inyigisho uyu mugorozi, uyu mubwiriza butumwa William Mirere yari bagezaho muri icyo gihe. Ariko itariki ubutumwa bwari bwarababwiye yari ya 22 z'ukwezi kwa 10 icya 844 igeze, nuko ntihaboneka ukugaruka kwa Yesu. Yesu ataje, ibyanditswe biratubwira ngo abantu basubiye inyuma, cyangwa se amateka twereka ko abantu basubiye inyuma, baragwa, basubira mu byaha bari barimo, maze hasigara abantu bakeya gusa. Ari bwa buhanuzi twaje gusoma mu Byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 17 ko abasigaye ikiyoka cyarakariye umugore ngo kize kirwanye abasigaye bo mu rubyaro rwe, ari abadivantiste b'umunsi wa karindwi, nk'uko tugiye kubireba tutabivugishije amagambo gusa, ahubwo dusomye ibyanditswe byera. Igitabo cyitwa inyandiko z'ibanze ku ipaje yacyo ya 19 mu Kiroma. Inyandiko z'ibanze hari ijambo ritubwira riti, haranditse hati: en relatant l'histoire du début de l'observation du sabbat chez les premiers adventistes, nous pensons à une petite église de Washington au cœur de l'état de New Hampshire. Iyo tuvuga amateka y'itangira ryo kuruhuka isabato ku badivantiste ba mbere, dutekereza ku itorero ritoya ry'i Washington hagati muri leta ya New Hampshire. Les membres de cette église étaient des croyants sincères. Hati abizera b'iri torero, abari bagize iri torero bari abizera nyakuri. Une baptiste du 7e jour, Rachel Ox, s'est rendue pour distribuer des traités sur le 4e commandement. Hati umubatistakazi umunsi wa karindwi witwaga Rachel Ox yagiye hariya ahantu usura rya torero ry'i Washington, agiyeyo ajanye utunyamakuru tuvuga ku itegeko rya 4. Cette vérité avait été très bien comprise par quelques-uns. Uku kuri kwari kwarumviswe neza na bamwe. Et déjà en 1844, William Farnsworth se leva à un culte du dimanche matin pour exprimer son intention de garder le sabbat du 4e commandement. Noneho ngo witwa William Farnsworth mu cya 844 yari yarahagurutse mu materaniro ku cyumweru mu gitondo, maze avuga icyifuzo cye cyo gukomeza isabato y'itegeko rya 4. Une douzaine d'autres croyants se joignirent à lui, très décidés à observer tous les commandements de Dieu. Hanyuma ngo abandi bantu 12 bamwiyunzeho biyemeje cyane gukomeza amategeko yose y'Imana. Ce furent les premiers adventistes du 7e jour. Uyu murongo uti abangaba nibo babaye abadivantiste b'umunsi wa mbere. Ndata namwe bashiki banjye turi kwigana ijambo ritubwira ngo abasigaye n'umurimo wabo. Aba bantu basigaye twaje kureba basigaye mu gihe umunsi bari barabwirijwe ko Yesu azagaruka aje kweza ubuturo bwera. Ibyanditswe biratubwira cyangwa amateka tuhishurira ko abenshi basuye inyuma bakagwa, hasigara bari basigaye bashikamye biswe abadivantiste b'umunsi wa mbere.
bo hari icyo bari barabutswe nk'uko tugiye kurira kuri paji ya 18 haranditse hati un peu plus tard alors que Dizo et un de ses amis traversaient un champ de maïs pour aller rendre visite à d'autres adventistes. Il lui semblait qu'une main avait touché son épaule. Hashize agahe gatoya mu gihe Edison ari kumwe n'umwe mu nshuti ze bambukaga umurima w'ibigori bagiye gusura abandi badventiste, byamugaragariye nk'aho ikiganza kimukoze ku rutugu. Il leva les yeux maze yubura amaso comme s'il avait une vision, nk'ufite yerekwa, et il vit les cieux ouverts. Hanyuma ngo abona ijuru rikingutse. Et le Christ dans le sanctuaire céleste entra dans les lieux tressés pour commencer son ministère en faveur de son peuple. Nuko ngo abona Kristo mu buturo bwera bwo mu ijuru yinjira ahera cyane kugira ngo atangire umurimo we awukorera ubwoko bwe. Jésus ne sortait donc pas du lieu tressé pour venir purifier la terre par les faits comme les adventistes l'avaient pensé. Yesu noneho ntabwo yari asohotse ahera cyane kugira ngo aze mu isi kuyezesha umuriro aho nk'uko abadivantiste bari babitekerezaga. Noneho abantu basubira mu kwiga ijambo ry'Imana uko ibyanditswe bitubwira. Muzakomeza musome iki gitekerezo cyangwa se aya magambo uko umuhanuzi kazi Ellen White yaje kuyahishurirwa. Nuko abantu baje kwiga baza gusanga aha mu buturo bwera aho Yesu yari yinjiye ahera cyane ho mu buturo bwera bwo mu ijuru, bahasanga amategeko y'Imana, bahasanga n'itegeko rya 4 rimurikiwe cyane kuruta andi mategeko. Nibutse ko kugeza ubu isabato yari ibagiranye mu mategeko mu bwenge bw'abantu. Icyari kiriho n'isabato y'icyumweru baruhukaga, baza kongera kubona ko burya ari isabato yo mu mategeko y'Imana maze batangira kuyiruhuka. Niho hari hakurya twabonye ku ipaji ya 19 ko biyemeje William Farnsworth cyo kimwe na Rachel Oakes n'abandi bantu 12 babiyunzeho maze batangira kuruhuka isabato babyiyemeje, baza kwitwa abadventiste umunsi wa 7 cyangwa se abasigaye bo mu byashuwe igice cya 12 umurongo wa 17. Rero abasigaye nkuko dusoma mu butumwa bwatoranijwe umuzingo wa 2 ku ipaji ya 309. Ubutumwa bwatoranijwe umuzingo n'uwa 2 paji ya 309. Twasome umurongo bwatoranijwe umuzingo wa 2 paji ya 309. Haranditse hati turabadivantise umunsi wa 7 mbese duterwa isoni n'izina ryacu. Igisubizo cyacu ni oya. Ntabwo duterwa isoni naryo, n'izina Uwiteka yaduhaye ryerekana ukuri kugomba kuba igipimo cy'amatorero. Turabadivantise umunsi wa 7 kandi ntidushobora na hato guterwa isoni n'iri zina. Nk'ishyanga tugomba gushikama kukuri n'ubutungane, ubwo nibwo tuzahesha Imana ikuzo. Tugomba kurokorwa mu bibi, ntitugwe mu mitego cyangwa ngo twanduzwe n'abantu. Tugomba guhora duhanze amaso Yesu Kristo yo nkomoko yo kwizera kwacu, kandi akaba nari we ukunonosora. Nshuti bavandimwe, uyu murongo ni mwiza cyane uri kutubwira ko turi abadivantiste umunsi wa 7 n'izina Imana ihoraho yatwihereye ryerekana ukuri kugomba kuba igipimo cy'amatorero, kandi ntidushobora guterwa isoni n'iri zina. Abadivantiste rero umunsi wa 7 igitabo cyitwa Abahamya ku Bagabura harimo ijambo ritubwira bari bafite imico yabaranze mu itangira ryabo, nk'uko tugiye kubisoma hano mu gitabo cyitwa Ibihamya ku Bagabura ku ipaji yacyo ya 43. hari amagambo agira ati Ellen White umuhanuzi kazi arandika ati mon époux ainsi que le pasteur Joseph Bates, Stephen Pierce, Hiram Edison et d'autres qui étaient intelligents, nobles et sincères étaient parmi ceux qui, après l'époque de 1844,
rechercher la vérité comme un trésor caché. Umuhanuzikazi ati umugabo wanjye cyo kimwe n'abapasitoro Joseph Batesi, Stefano Pierce, Hiramu Edison n'abandi bari abanyabwenge, imfura n'abanyakuri, ni bamwe mu bo nyuma y'igihe cya 844 bashakashakaga ukuri nk'ubutunzi buhishwe. Abavandimwe bashakaga ukuri nk'ubutunzi buhishwe, ni ku muhanuzikazi ari kubatangira ubuhamya. Nous avions l'habitude de nous réunir, l'âme accablée, priant afin que nous soyons un dans la foi et la doctrine, parce que nous savions que Christ n'était pas divisé. Twari dufite akamenyero ko guterana, umutima ushavuye, dusenga kugira ngo tube umwe mu kwizera no mu mahame, kuko twari tuzi ko Kristo atari ibice. Un seul thème à la fois était étudié. Ingingo imwe rukumbi yari ukwiga. Les écritures étaient ouvertes avec une crainte respectueuse. Ibyanditswe byabumburanaga ugutinya ko kuba. Baramburaga ibyanditswe byera batinya kandi banubaha. Nous genions souvent en fait d'être mieux préparés à comprendre la vérité. Twiyirizaga ubusoya kenshi kugira ngo tube twiteguriye neza gusobanukirwa n'ukuri. Après de ferventes prières, si un point n'était pas compris, il était l'objet de discussion. Nyuma y'amasengesho ashishikaye, iyo ingingo imwe itumvikanaga, iyo yabaga impamvu yo kugirwaho impaka. Et chacun exprimait son opinion avec liberté, maze buri wese agatanga igitekerezo cye mu mudendezo. Alors nous avions l'habitude de nous agenouiller à nouveau pour prier et de suppliques ferventes monter vers le ciel pour que Dieu nous aide à être complètement d'accord en fait d'être un comme Christ et le Père sont un. Ngo twari dufite akamenyero ko kongera gupfukama bundi bushya dusenga, maze amasengesho ashishikaye akazamuka mu ijuru kugira ngo Imana idufashe kugira ngo twumvikane mu buryo bwuzuye, maze tube umwe nk'uko Kristo nase ari umwe, nk'uko Kristo nase ari umwe. Beaucoup de larmes étaient versées, maze tugasuka amarira menshi. Ngaba abadivantiste ba mbere akamenyero bari bafite, bacukumburaga mu byanditswe nk'ubutunzi buhishe, bari bafite akamenyero ko gupfukama bagasenga, bari bafite akamenyero ko kwicara bakaganira ku byanditswe, buri wese agahabwa umudendezo wo gutanga igitekerezo cye, maze barangiza bagapfukama bagasenga. Turasomye ngo bari bazi ko Kristo atari ibice, maze nabo bagasabira kugira ngo bumvikane muri byose babumwe, kuko bari bazi ko Kristo nase nabo atari ibice ahubwo bari umwe. Inyandiko iratubwiye ngo basukaga amarira menshi. Muri iki gitabo nanone cy'ubutumwa bwatoranijwe mu gitabo cya Ellen White n'impano y'umwuka w'ubuhanuzi ku ipaji yacyo 139, abano bantu bari bafite ibintu bitatu bibaranga nshaka kugira ngo tubyiyibutse. 139 Ellen White n'impano y'umwuka w'ubuhanuzi haratubwira hati: on trouve ici trois marques distinctives de ce qui forme l'église du reste. Dusanga ibimenyetso bitatu sobanutse biranga abagize itorero ryasigaye. Icyambere, il garde le commandement de Dieu, bakomeza amategeko y'Imana. Icyakabiri, ils ont le témoignage de Jésus, bafite guhamya kwa Yesu. Icyagatatu, il garde la foi de Jésus, kandi bafite kwizera cyangwa se bakomeza kwizera kwa Yesu. Ngibyo ibimenyetso bitatu byaranze kandi bizakomeza kuranga kugeza ubwo Yesu azagaruka itorero ry'abasigaye, itorero ry'abasigaye. Un fait significatif, cette église du reste proclame un message spécial au monde entier, l'évangile éternel et le triple avertissement final. Ikimenyetso gisobanutse, iri torero ryasigaye rivuga ubutumwa bw'umwihariko ribwira isi yose, ubutumwa bw'iteka ryose n'imiburo itatu iheruka.
ni ukuvuga ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa 6 kugeza wa 13. Yesaya igice cya 58 hari icyo yabavuzeho nkuko tugiye gusoma Yesaya 58 umurongo wa 12, reka bari wo murongo dukuramo hariya maze tuwusome. Yesaya 58 umurongo wa 12 haranditse hati: n'abazagukomokaho bazubaka mu matongo ya kera yasenyutse, uzongera gushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi, kandi uzitwa wica ibyuho, kandi usibura inzira zijya mu ngo. 13 nuhindukira ntukandagire isabato, ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera, ahubwo ukita isabato umunezero, umunsi wera w'Uwiteka ukawita uw'icyubahiro, ukawubaha. Ntubikigenge, ntiwishakire ibyo kwinezeza, ntiwivugire ibyo ushaka ku bwawe. nuko uzishimira Uwiteka, nanjye nzaguha kurambagira mu mpinga z'igihugu, kandi nzagutungisha gakondo ya sogokuruza Yakobo. Akanwa k'Uwiteka niko kabivuze. Nshuti bene data, namwe bashiki banjye, Imana itanze isezerano kuri aba bantu bari bamaze kuba abitwa abasiba ibyuho. Ni ukuvuga ngo icyo kiri kuvugwa hano ni itegeko rya 4 ryari ryaramaze gukurwa mu mategeko y'Imana, maze aba bantu bagarutse bongeye kurisubiza mu mwanya wayo. Amategeko y'Imana yongeye kuba 10 nk'uko Imana yari yarahaye Mose ku musozi wa Sinayi. Nk'uko aya mategeko ari nayo agenga ingoma y'Imana aho igarukira, ni ukuvuga mu isi no mu ijuru, yari yongeye gusubizwa mu mwanya wayo, maze abantu bitwa abasiba ibyuho. Iyo dusomye rero igitabo cy'ubusobanuro bwa Bibiliya umuzingo n'uwa 4 page 1151 tuhasanga izina Imana yise bano bantu. Ubusobanuro bwa Bibiliya umuzingo n'uwa 4, ubwo haraba hari hasobanurwa Yesaya 58 murongo wa 12 kugeza uwa 14. Yarebe paje 1151. Turebe uko Imana yise aba bantu. Ndasoma ku ipaje 1151 isubi ni ya 7 haranditse hati: Here are given the characteristics of those who shall be reformers, who will bear the banner of the said angel's message, those who avow themselves God's commandment-keeping people, and who honor God and are earnestly engaged in the sight of all the universe in building up the old waste places. Ahangaha ngo turahabona imico cyangwa se ibiranga abazaba abagorozi. Ubwo hari gusobanurwa Yesaya 58 umurongo wa 8 kugeza ku wa 11. Noneho hano ngo hari kugaragaza imico y'abazaba abagorozi, bazaba bararahiriye gutwara ibendera ry'ubutumwa bwa marayika wa 3, kandi bakarahirira bo ubwabo gukomeza kuba ubwoko bukomeza amategeko y'Imana, bakubaha Imana, kandi bakinjira mu murimo mu maso y'isi yose cyangwa se isanzure yose, bongera kubaka mu matongo ya kera. Abantu bakongera bakubaka mu matongo ya kera. Who is that calls them the repairers of the breach, the restorers of the past to dwell in? None se ninde ubita abasana ibyuho nabongera kubaka mu matongo ya kera? It is God. Ni Imana yise aba bantu ko arabasana ibyuho bongera kubaka mu matongo ya kera. Their names are registered in heaven as reformers, restorers, as raising the foundations of many generations.
ngo amazina yabo yanditswe mu ijuru ko ari abagorozi, ari abasana, mu gihe bongera kubaka imfatiro zo mu bisekuru byinshi cyangwa se zo mu bihe birebire byashize. Imana yongera kubita abagorozi, amazina yabo yandikwa mu ijuru ko ari abagorozi, mu gihe bari kubaka mu matongo yari amaze igihe kirekire yarasenyutse, maze bongeye kubaka. Imana irabandika ko ari abagorozi. Ibyo byandikwa mu bitabo byo mu ijuru. None se aba bantu bari banditswe mu bitabo byo mu ijuru ko ari abagorozi, bakomeje guhagarara nk'abagorozi. Reka tubaze ibyanditswe byera. Igitabo cyitwa Ibyaduka byo mu isi imperuka, ku ipaji yacyo ya 51 hari ijambo ritubwira riti: ibyo nemereje Minneapolis narabihamirijwe ku birebana n'ubugorozi bugomba gukorerwa amatorero. Ubugorozi bugomba gukorwa kugira ngo bube umuti w'intege nke n'ubuhumyi mu by'umwuka bikomeje gufata ubwoko bwari bwarahawe amahirwe n'imigisha ndetse n'imyanya y'agaciro. Abagize ubwo bwoko bari barasohotse ari abagorozi bavuye mu madini y'imihango yari asanzweho, ariko noneho ubu bari gukora ngibyo ayo madini yakoze. Uyu murongo utweretse ko ba bantu bahagurutse ari abagorozi mu maso y'Imana, bakitwa abasiba icyuho, noneho bagiye kugaragara ko bari gukora ibisa nk'ibyo bo mu madini basohotsemo. Noneho Imana iravuga iti hagomba kubaho umuti w'ubuhumyi n'intege nkeya mu by'umwuka kuri aba bantu bari barahagurutse ari abagorozi, hanyuma bagasubira gukora ibimeze nk'ibyo amadini basohotsemo. Igitabo cyitwa Umurimo wa Gikristo, ku ipaji yacyo ya 32. Umurimo wa Gikristo, paje ya 32, tuharebe umurongo. Haragira hati: ubwo Kristo yashakaga abazacumbura umurimo we, ntiyahisemo ubumenyi cyangwa ubutyoza by'abagize urukiko rukuru rw'Abayuda cyangwa ubushobozi bwa Roma. Uwo mwubakisha mukuru yateye umugongo abo bigisha b'Abayuda buzuwemo no kwihangira gukiranuka, atoranya abaciye bugufi kandi batigishijwe kugira ngo bamamaze ukuri kw'iteka ryose kwagombaga kunyeganyeza isi. Yesu agiye kujya mu ijuru ntabwo yarebye urukiko rukuru rw'Abayuda cyangwa se ubushobozi bwa Roma ngo arashinga uwo murimo, ahubwo ngo uwo mwubakisha mukuru yateye umugongo abo bigisha b'Abayuda buzuwemo no kwihangira gukiranuka, atoranya abaciye bugufi kandi batigishijwe kugira ngo bamamaze ukuri kw'iteka ryose kwagombaga kunyeganyeza isi. Yagambiriye gutoza no kwigisha abo bagabo ngo babe abayobozi b'itorero rye. Nabo ku rwabo ruhande bagombaga kwigisha abandi, bakabatuma kubwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo babone insinzi mu murimo wabo. Bagombaga guhabwa imbaraga y'Umwuka Wera. Ubutumwa bwiza ntibwagombaga kubwirizwa kubw'ubushobozi n'ubwenge bwa kimuntu, ahubwo ni kubw'imbaraga y'Imana. Imana niyo yagombaga guha abantu nubwo baba ari abaciye bugufiya gukora uyu murimo wayo. Ipaji ya 30 y'iki gice hari ijambo ritubwira riti: ubwo Yesu yazamukaga mu ijuru, umurimo we hano ku isi yawushinze abari barakiriye umucyo w'ubutumwa bwiza. Bagombaga gukomeza uwo murimo kugeza ku musozo wawo. Nta bundi buryo yari yarateganije bwo gukwirakwiza ukuri. Nuko mugende muhindure abantu mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Iyi nshingano ikomeye ni iyacu muri iki gihe. Iyi nshingano ikomeye Yesu yasigiye abigishwa be, inyandiko iratubwiye ngo muri iki gihe ni iyacu, nitwe twayihawe ngo dukore uyu murimo uwo Yesu yari yasigiye abigishwa be, kuko bacyuye ikivi cyayo
umurongo uratubwiye ngo iyi nshingano muri iki gihe cya none ni iyacu, nitwe tugomba gukora uyu murimo maze tukawugeza ku musozo. Igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 14, Byahishuwe ibice 14, uhereye ku murongo wa 6 hari ijambo ritubwira riti: nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati: mwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Marayika wundi wa kabiri akurikiraho ati: iraguye, iraguye, Babuloni wa mudugudu ukomeye, wateretse amahanga yose inzoga, arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo. 9. Marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati: umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo niwe uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana, yiteguye idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro, abaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. 12. Aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nko kwa Yesu. Bene data namwe bashiki banjye, aya magambo dusanze hano mu gitabo cya Ellen White n'impano umwuka w'ubuhanuzi ku ipaji yacu 139, twasanze ijambo riri kutubwira ko imiburo 3 igomba guhabwa isi nka misiyo cyangwa se ikimenyetso abasigaye bagombaga guha isi yose. Ubutumwa 3 cyangwa se ubutumwa bw'abamarayika 3, nta mumarayika uzava mu ijuru ngo atange uyu muburo, ahubwo ibyanditswe bitubwira ko twebwe abasigaye twahawe iyi nshingano ngo tubwirize ku isi yose, amoko yose, indimi zose, ko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye, ko Babuloni yaguye, kandi ko ari ikimenyetso cy'inyamaswa n'igishushanyo cy'inyamaswa abantu bakwiriye kwirinda kugira ngo babe bahagaze neza, maze Kristo nagaruka azasange biteguye, bazabone ubugingo buhoraho. Igitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe ku ipaji yacyo ya 311, ubutumwa bwatoranijwe paje 311, hari ijambo rigira riti: mu myaka 50 ishize yo kubaho kwanjye, nagiye ngira amahirwe atangaje yo kugira ibyo nsobanukirwa. Nagize ibyo nsobanukirwa byerekeye ubutumwa bwa marayika wa mbere, uwa kabiri n'uwa gatatu. Umuhanuzikazi ati: nagize ibyo nsobanukirwa byerekeye ubutumwa bwa marayika wa mbere, uwa kabiri n'uwa gatatu. Abo bamarayika bavugwa ko baguruka baringanije ijuru, bamenyesha abatuye isi ubutumwa bw'imbuzi kandi buteza impinduka ku bantu bariho mu minsi iheruka amateka y'iyi si. Nta muntu n'umwe wumva ijwi ryabo bamarayika, kubera ko ari ikimenyetso gihagarariye ubwoko bw'Imana bukorana n'ijuru. Nshuti bavandimwe, nidusoma ngo marayika wa mbere, uwa kabiri n'uwa gatatu, ukumva bikujijiye, umuhanuzikazi nawe ati: nabanje kujijirwa, ariko igihe kigeze ndasobanukirwa. Ntabwo marayika ntabwo tuzigera twumva ijwi rya marayika uvuga, ahubwo kubera ko ari ikimenyetso gihagarariye ubwoko bw'Imana bukorana n'ijuru. Ni ukuvuga ngo abantu b'Imana ari bo bwoko bwayo bukorana n'ijuru, nibo biswe abamarayika mu buryo bwa gihanuzi, kugira ngo babwire isi iyi miburo uko ari 3. Abagabo n'abagore bamurikiwe n'umwuka w'Imana kandi bereshejwe ukuri, bamamaza ubu butumwa 3 muri gahunda yabo. Abagabo n'abagore bamurikiwe n'umwuka w'Imana nibo bari kubwiriza ubu butumwa 3. Rero he kubaho umuntu utegereza ko marayika ari we uzaza
kumubwira noneho ngo yumve aribwo yakwizera, ahubwo abagore n'abagabo bayobowe n'umwuka w'Imana nibo bari gukora uyu murimo mu gihe nk'iki ngiki. Paji ya 85 ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri, twongere tuhasome irindi jambo. Haragira hati: ubutumwa bwa mbere n'ubwa kabiri bwatangajwe mu cya 843 no mu cya 844, none ubu turi mu gihe cyo kuvuga ubutumwa bwa marayika wa gatatu, nyamara ubwo butumwa bwose bugomba kuvugwa. Ubwo butumwa ni ingenzi muri iki gihe nk'uko bwari buri mbere, ku buryo bugomba gusubirirwamo abantu bashaka ukuri. Dukoresheje inyandiko n'amajwi yacu, tugomba kuvuga ubwo butumwa turanguruye, twerekana uko bukurikirana, ndetse n'ubuhanuzi butugeza ku butumwa bwa marayika wa gatatu. Ntihashobora kubaho ubwa gatatu hatabayeho ubwa mbere n'ubwa kabiri. Ubu butumwa tugomba kubugeza ku batuye isi bose, mu nyandiko no mu mvugo, twerekana ibintu byabayeho n'ibizaba mu mateka y'ubuhanuzi. Hepfo, ubu butumwa nibwumvirwa buzakangurira amahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose gucukumburana ubushishozi ijambo ry'Imana, ndetse no kureba umucyo nyakuri werekeye ububasha bwahinduye isabato yo ku munsi wa karindwi bukayishyira ku isabato y'ikinyoma. Imana nyakuri yonyine yarirengagijwe, amategeko yayo arasuzugurwa, isabato yayo yera yashyiriyeho isiribangirwa mu mukungugu n'umunyabugome. Itegeko rya kane ryumvikana neza kandi risobanutse ryarirengagijwe. Urwibutso rw'isabato rugaragaza Imana nzima iyo ariyo, umuremyi w'ijuru n'isi, rwateshejwe agaciro, maze isabato mpimbano ihabwa abatuye isi mu mwanya w'isabato nyakuri y'Imana. Uko niko itegeko ry'Imana ryishwe. Isabato y'ikinyoma ntiyashoboraga kuba urugero nyakuri rukwiriye kugenderwaho. Mu butumwa bwa marayika wa mbere burahamagarira abantu kuramya Imana umuremyi wacu waremye isi n'ibirimo byose. Abantu bahaye icyubahiro igihimbano cy'ubupapa, maze amategeko ya Yehova bayambura agaciro. Ariko hakwiriye kubaho kongerwa ubwenge ku byerekeranye n'iyi nyigisho. Nshuti bavandimwe, isabato yo mu itegeko rya kane igihe cyarageze irasimburwa, ariko haza kuboneka abasigaye bagombaga gusiba ibyuho basubiza amategeko y'Imana mu gaciro kayo. Na n'uyu munsi turabwiwe ngo ubwo butumwa bugomba kwigisha ku isi yose, mu ndimi zose, amahanga yose, amoko yose akamenya iki kintu, maze bagahindukirira Imana, bakagenda nk'uko ubushake bwayo buri, maze ku iherezo bakazabona ubugingo buhoraho. Igitabo cy'ubusobanuro bwa Bibiliya umuzingo n'uwa karindwi, paji ya 971. Ubusobanuro bwa Bibiliya umuzingo wa karindwi, paje 971, tuharebe umurongo ubusobanuro bwa Bibiliya, tuharebe umurongo. Haragira hati: the last period of probation. Hati igihe giheruka cy'inyongera. Igihe giheruka ariko cy'inyongera. Nshuti bavandimwe, turi mu gihe giheruka ariko nanone ari igihe cy'inyongera. Mu busobanuro bwa Bibiliya ubwo turi gusobanurwa ibyahishuwe igice cya 14, ndasomamo isubi ngufiya. Igira iti: the gospel dispensation is the last period of probation that will ever be granted to men. Ngo ubutumwa bwiza buri kubwirizwa mu gihe cya nyuma cy'inyongera will be ever be granted to men.
ngicyo icyahawe abantu, njye namwe twahawe igihe cy'inyongera, reka twibaze uburyo tugikoresha. Those who live under this dispensation of test and trial and yet are not ready to repent and obey will perish with the disloyal. Ngo abo bose bariho mu gihe ubu butumwa bw'igeragezwa buri kubwirizwa, maze ntibayoboke mu kwihana no kumvira, bazarimbuka bazize ukutumvira. There is no second trial. Nta rindi gerageza rizongera kubaho. The gospel that is to be preached to all nations, kindreds, tongues, and peoples presents the truth in clear lines, showing that obedience is the condition of gaining eternal life. Ngo ubutumwa bugomba kubwirwa amahanga yose, amoko yose, indimi zose, n'abantu bose, bugaragaza ukuri mu mirongo yako yumvikana, bugaragaza ko ukumvira ari cyo gisabwa cyonyine kugira ngo hazabonwe ubugingo buhoraho. Christ imparts his righteousness to those who consent to let him take away their sins. Kristo aha ugukiranuka abo bose bemera, bamwemerera ko abakuraho ibyaha byabo. We are indebted to Christ for the grace which makes us complete in him. Turimo Kristo umwenda w'ubuntu bwe, for the grace which makes us, ubuntu butuma dushika muri we. Nshuti bavandimwe, turimo umwenda wa Kristo kubwo ubuntu bwe yaduhaye butuma tuba abashitse muri we. Rero njye namwe naho kuba maso, ubwo hari abasigaye bakaba bafite n'umurimo bagomba kubwirwa isi, nahacu kuba maso no kumvira, maze amahirwe tubonye tukayabyaza umusaruro. Kristo yazagaruka tukasangwa koko dushitse muri we, maze tukabona ubugingo buhoraho. Umurongo dusorezaho turawusanga muri Zaburi 119, Zaburi igice cy'119 umurongo wa 50. Zaburi 119 umurongo wa 59 haranditse ngo, njya ntekereza inzira zanjye, ngahindurira ibirenge byanjye ku byo wahamije, ngatebuka sintinde kwitondera ibyo wategetse. Umunyezaburi ati, njya ntekereza inzira zanjye, ngahindurira ibirenge byanjye ku byo wahamije, ngatebuka sintinde kwitondera ibyo wategetse. Nshuti muvandimwe, mwene data nawe mushiki wanjye, twari kumwe twigana ijambo ry'Imana. Umunyezaburi reka twifatanye nawe, twe gutindiganya ahubwo twihutire kumva ibyo Imana yahamije kugira ngo tubigenderemo, maze ubwo umurimo ugiye kurangira, kuko twasanze ko turi mu gihe cy'inyongera, tube twiteguye koko umunsi Yesu azabagarutse, impanda y'imperuka ivuze, njye namwe tuzabe twiteguye, maze nazo zaduhemba ubugingo buhoraho. Niko gusenga kwanjye, nisabira namwe mbasabira, Imana ibiduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.